Yego, twebwe imyiteguro turi kuyirangiza, sinzi ibintu byurimo mwe. Hasi umuntu azajya araguhereza ikiraka ngo uze uvuge ijambo, ukere kugeza ahangaha. Sawa sawa, madamu, madamu. Nyumvire ngo karame, nikoti ndurarinzana ngo njyambare, bari kumpamagara ngo barangije ibyo. Worebe nasi kandi reba neza. Narwaye ngo uritere ipasi, ngo ndebe ngo uraza urifashe k'agapapuro. Uburyo rirasa neza, mugabo mwiza mukarakara. Ahubwo shyiramo nawe ubwawe, ntiwitunganyije ahubwo uri Nditunganya kumbwira gute nabi. Narakuzanye ngo ube umugore wanjye. Nose kuba waranzanye bivuze ngo nawe wifate nk'abana? Uretse nkwereke. Mbwire, ndakubwira, mbwiye ngo Ndajya kukwambika. Nagize amahirwe ngira umudamu w'ikibongi. Ndajya kukwambika n'indayizo, ngiye no kwambika umuhungu wawe. Ubu urabona bikokora. Papa we! Bikokora. Ngaho nyumvire, bikokora, nyumvire. Pa! Bikoko koko ngo ndabire ibintu bikokorajemo none. Mbese uri kumbona? Ngo ndebe. Umuntu nkawe uzi ko Mani, bikoko, babaje guhagarara hano. Uzi Reba ko ukuntu uri kwigira. Ndebere. Ngaro nazi ibi bintu babikoraga umuntu ugiye gukora ko ubu. Madani, gutyo na nyoko yifataga. Bikokora, mva twumvikana ahangaha. Uri kumva wakuze, ntabwo ugiye kuzana bwa bwana bwawe. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva neza? Muhereza imbugu. Ngareba mbese ngukumva. Nyirasega nkuhanagure. Kuri kumwe ngo ndi umuntu mukuru bakatishaga umutwe guca Nose ugukuye. Bikoko, wowe ubwawe si kuba wifashe, si kuba kuba wifashe. Witonde, utu dukingirizo turi muri ino nzu, bikokora namubwiye ngo iki? Bikoko, nakubwiye ngo iki? Bikoko, nakubwiye ngo iki? Ko tubaga ari utw'ibipirizo. Imana ishobora byose, umuntu ugiye kubaka, ugiye gushinga urugo, aracyagira ibipirizo mu nzu. Uzi ibyo ni ikibazo. Umva ngo ubwire, niba udashoboye kuyobora uyu mwana umwe dufite, uzashobora kuyobora abana batanu tuzabyara? Umva nawe, bara winesha umutwe nawe. Namubyaye njyenyine, ntabwo ari we, njye nawe twamubyaye. Sawa, ugira ukomeza wikaragenda. Mbese Nyoko ubundi ntacyo pa. no gufasha. Mera. Ngewe ntabwo ndabivamo, ngewe sindajyayo, ntabwo nava mu rugo. Mana we, oya, si ubundi nabyemereye iki? Oya, ngewe sindajyayo, ntabwo najyayo. Mana, ibyo kuzaza baravana umuntu mu rugo ngo baramujyanye, ngewe sindajyayo. Ariko si munya ushaka gukungura ukuza mu by'ukuri, ubwo si uri kwipfunesi kubaye iki? Kuba ugiye gushaka, ndakubwiye ngo ugiye gushaka urushako nk'urwo nashatse, ikitaranyisheneyeho kirica. Ubwo se ufite ikibazo ki mu by'ukuri? Njye ndakubwiye ngo shinyiriza, kandi reka nkubwire nese utangiye kwipombapomba mu marira ngo bigende bize. Munyana, ko bagukoye uri kureba munyana, bakakunsaba ubizi neza, ukabyemera ngo uragiye, ngo uriya muhungu mwariganye, none kandi niho ugiye kwigira nyiranzakaho. Ndajyayo. Ngo iki? Ndajyayo. Kuri finali rero uba warabivuze kare munya, ntunterushe umutwe, ntuntere stress. Nasi mwabisubika. Babisubika sirigende bite? Kare mbese ngo karakururwa mu mwagomeze nk'urwa nyirabarajonga. Ubwanjye se. Ndakubwiye ngo njyewe munyana, munyana, munyana ya nyiramunyana. Pa, ubwo buratangira asanga. Madamu, uwo mubwiye ariko. Kandi buriya wazanira n'amafiriti Zirangaho. anatetse. Inda ryacu, bikoko, mubabare, mumva, reka nkubwire, ugiye kwa nyokobukwe, inda yawe uyisiga ahangaha. Uri kunyumva neza? Ibyo si babigenderagaho. Ngaho nyumvira, nyumvira uyu Uyu muntu. mwana ni uwawe, ni wamubyaye bwa mbere, ugahita unzarira umukobwa. Ni jye witeye inda. Ubyara uyu mwana ukundaga ibiryo, igisuperi cyose arakimara agaca umuceri. Uri kumva siko? Ndandagura agafuka k'umuceri kamara iminsi 2 hano. Ari nje na papa, ninde waruraga ibiryo bye? Ziba ahangaha, ubu ugiye kujya kurwana na siporo. Inda yawe ndakwinginze uyisiga, kuko niho. Izi nje wumvise Basi aya nsabye ibiryo. magambo Hari ibiryo nigeze ngusaba kuva mu gitondo? None wabujijwe n'iki? Mera neza, mera neza. Umva uko ibintu biteguye. Asigaye na ikintu no kwifata, itegure nawe ubwawe. Zana ibyo urazana, akuyemo rya kote. Nyine ngiye kumanza mfunge karavati. Ngo ndebere, ariko iri kote uzi uzanduna rikwiye kugira ngo ndizane. Koko ushaka kugira twicane? Yica ntibigize nje ngutwaye. Ntushobora kwifata nk'umugeni. Uyu mwana azatuma dutandukana kuko ndushoboye kumwungure. Kunshinja uyu mwana, ni njye witeye inda y'uyu mwana. Wowe kuri kumukira we ntabwo ari uwawe. None ko njinzwe kujya gushaka amafaranga ngakuzanira ugahaha mugateka, no kurera uyu mwana ari hano mu rugo birakunaniye? Uheruka kuzana amafaranga muri uru rugo? Wowe uheruka kuzana amafaranga? Ushaka kubishyira hanze tugiye gusabira umwana wacu nawe rwanga. Si ushaka ko tubishyira hanze? Si ushaka ko tubishyira hanze? Rindira. Bikoko, nawe mbabara wikomeza kunesha umutwe. Ndemera ni izina ry'Imana. Shyiramo ayo maboko. Mbese ubundi ibyo by'ubukwe twabiva. Si ubundi MC wari kariyo yayo? MC ni rubanda, rubanda muzika akunda Ntabwo kurwana. ari wowe wamushatse, ntabwo ari wowe wamushatse. Oya, ntabwo ndabona. Ntabwo ubizi se? Amazi nka data. Oya da! Wa muhungu wambagwe! Wa muhungu wambagwe! Wa muhungu wambagwe bikokora abajya kurongora. Amazi nka data. Ni kari njyewe MC. Hi! Ahubwo ni ukuvuga ngo dore ndabizi rero iyo gahunda nje ntabwo ndayibonekamo. Ahubwo nuhagera ago mafaranga ganje nibaga abana bavuga ngo abantu bashaka rubanda amafaranga gamugambi. Hey! N'ubu ngubu bajya kurongora mukobwa wa Nyirabutaro. Wa wundi w'igitukutuku. Sinzi nazi ukuntu byagenze, njyewe rero urabizi ko njyewe nkoreraga imbere cyane, bambwiye ngo nje kubaye munsi. Ndavuga ati ahantu hari urwagwa urabizi ntabwo nje nahabura. Hey! Nta kibazo, wowe ukora ibyo urakora byose, nje ngiye njya kubareba ubu ngubu, njya gusanga umusore ubu bita guhagura n'amasaha garenze. Wowe nubona akanya, nubona nta kibazo uhita uza nubona akanya. Hey! Kwa Nyirabutaro adahu bashinze ibidara, tugiye kuzana uriya mukobwa we. Hey! Nta kibazo, ubwo turavugana urambwira résultat zavuyemo. Hey! Sawa, nta kibazo, ubwo urambwira. Umukobwa wa Nyirabutaro baramujanye, ariko nanjye ahantu hari urwagwa ntabwo nabura kuja kwisomera urwagwa. Iby'amakoperative si iby'amakoperative wamenya ari ibiki wakwiyunda mu makoperative ugiye gusabara. Akirange nayo imbwira mutombo uriya mukobwa mwe. Rero nta soni, urarebye ubona amafaranga abandi tumaze kugamiraguzwa ngo ntushaka kujayo. Ndakubwiye ngo uyamirese. Mva mbese, ariko reka nze nkubwire munyana ko hari uko umuntu ababwira ngo ntimwumve. Uri kureba uriya ba mwana wanje Mbagwe, urukumva nahuye n'ibibazo birenga 7 buri teka ari kungenda inyuma, urukumva hari n'igihe bari bashatse kudusenyeraho inzu araza ndaza hano mu nzu, urukumva none ngo ntushaka kugira ngo ujeyo. Ibyo ni ibyanyu. Azagufata neza yarabinyemereye wa muntu. Ngewe nikundiye Ramazani, ntabwo ngenda ajya kurana kariya kagabo kareshya n'imbirigisho. Ngwiki? Nge ntabwo najyayo. Ariko ngo wari uzi neza yuko nimuramuka mubanye n'uriya muhungu wa Mbagwe muzabyara umuzungu cyangwa umushini. Ntabwo ngewe uriya ariwo nahisemo, muri kujya kumitiramo si mubi. Ariko si baguhitiyemo iki? Ndabana n'uwo nakunze ngewe, uriya muntu si nge ntabwo nabana nawe. Ariko si wa mukobwa ibintu byose byanyuze aha ngaha, ubukobwa se bwatambutse aha ngaha ntabwo wari uhari munya, uretse gushaka kunsenyera. Narimo ariko ageze munsi y'ikibuno cyanjye, uzamubwire duhagararane urebe. Umva mbese. Nahagarara hamwe. Ubugabo si ni ubutumbi. Waje ukareba ibyaragukorera cambara. Ndakubwira haza kumara iki ushaka kugira ngo akumarire iki? Ko azaguhahira, akagutunga, akakumenyera buri kimwe cyose, haba mu buriri, haba mu rugo, haba mu isoko, haba mu shuri, ufite ikibazo? Uzi tuzabyara umwana ureshya. Ubwo si muzabyara umwana ureshya ibyo birakureba. Ubu Mbagwe ko njye nakivuga ibigwi haba mu muhanda, ati nje mfite umuhungu, uriya muhungu waba uzi ko yize? Ni Mbagwe nyine, Mbagwe si umubona ute? Ego umukobwa sohokwe mu izina mwe. Uriya muhungu we yize mu gihugu ca Torotoro kugira ngo nabyumve. Mbabarira munyana, mbabarira irya none weho jayo, urukumva kandi ubuzima bwawe buzagenda neza nzabukurikirana. Ariko niba naramushatse rubanda kandi inshuti yanyu mwakunda gukwa. Yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo saa 2 arabageze hano. None saa 3 zigeze. Sawa. Nzotse ndi no kuvuga nawe ndi kumuvuga. Sawa. Ibintu byose ni abagore. Rubanda koko. Rubanda ranza abaye umuso agiye kujya arara mu nda yabyukire mu nzoga ndanugo muhanda akazi nakora. Nimujyana. Watangira kunjinja uburaya wa mugore. Nta soni. Azagera abyukira mu bagore agira ute wagira ntago mujyana. Na telefone yibaye kopusi. Sawa. Ibyo ngibyo ntubimbwire ndakwinginze iryo jambo ntwongeye no kurivuga. Telefone sikibaye kopusi rubanda rekana. Ngaho ndebera. Koko rukwizenguruka ibi. Ndi kwitoza ukuntu abageni nyine bagendaga kwa kundi umugore amufashe nka guca. Nakugenda umugore. Ndekera umugore wa kicucu. Ibikore turebe. Vayo hano. Koko hagarara hano. Sikubanje nenge kumwe ukuntu umugore n'umugabo batambukaga. Kadomboro koko. Kadomboro kari wasanga kwa Yuda yatinze kuvayo kandi. Ramazani. Kadomo wahageze se? Se ahubwo nagize ngo ndasanga uri kurangiza nawe nabwo waratangiye. Uri kubona ndi kubisoza nategereje wewe. Iyi ni intebe y'umukwe. Ntuzindi meza iri he? Ndi meza. Uri kwifata nka hari ari ibintu biri aho ngaho. Ni mama yambwira ngo ngiye ngo ninegure izi ngizi ibintu urabiza. Ntuzi wewe nkaho umuntu mukuru ushaka imeza ya kabiri. Ntuzi uko kuvuga imeza imwe uri kugira abashyitsi bararira ku meza imwe. Aha ngaha rero haja imeza ya mbere aha ngaha. Indi ya kabiri aha. Aha fanta aha ibiri. None bafata fanta babishira babivanga n'ibiki. Oya bazijya bayifata mu ntoki ariko tuzatubereza ku dusane bafata. Aho nyumvira ngo ibintu muri gutegura. Kinashize hano nagusize handi kugira ngo uramuganize. Mufate imyanzuro. Oya njyewe ni mama wabimbwiye byose ukumva ambwira yuko ngo nintereze intebe ni wowe ugiye kuzana imeza ngo ibindi turajya tubikora. Ariko wese ariko ubundi munya kwari uko mukinaga mugakina no mu bintu mutazi mukinaga n'ikipe mutazi. Amafaranga bagukoye uzi ko gagushiriyeho. Uburyo nakwambitsemo uburyo nagutatsemo nta n'undi mukecuru wari wabikora muri iyi karitsiye. Wabisubirana. Ambara. Nagiye kuzimiraguzwa utari kundeba. Ndavuga ngo genda mu nzu wongere wiyongereho bya bintu by'umukara. Ugaragare nk'umugeni ufatika uturutse kwa Nyirabutarure Dona original. Gira vuba. Ndavuga ngo genda winyureho. Kandi gira wambara ntiwambare ikariso imwe. Niko befuraha. Fura. Karame. Vayo hano. Mu gikoni bimeze bite? Ibintu byose nabirangije ndi gushyushya amazi yo. Dore rero turi kwitegura hariya inyuma. Shaka kureba. Ariko ndi kubona irabanye. Irabanyayo. Twaguze ibirayi by'ifiriti ndi kubona. Mugende murashaka ku isahani zibaze. Menya tugenda tubashiraho dutatu. Ni dutatu cyangwa tubiri. Kuko buriya haraza abantu benshi. Ba mwana wacu uzi imiryango afite. Uratetse wabitetse. Nta muntu wari wateka inkoko mu iyi karita. Ego mama rero kandi inkoko rero murayimutayisataguje. Uraba mwana wanje agiraga inda ameze nka ngunda wagira ngo ni se wamubyaye. Ubwo rero muramutereka inkoko yose imbere mukaka nugukinga amashyi. Wazi icyo baguye se? Nigenda zikatamo ibice. Rero furaha mukekera amanyi muranyicira umuteko mwakarama. None se njye ko narinzi ngo turaziha abakwe abashitsi bari baduhe inyama zisanzwe. Nakubwiye ngo mfite ba mwana w'umuturu ugiraga inda ndende. Ntimuyiteka muyifata. Ndamushiriraho inyama nk'itatu. Ndamushiriraho intuza amatako, mushirireho n'agasenda babonye. Mbese narabayiriye yose n'umuntu araburiye agasenda babonye. Amatako ugomba ugashireho n'inkoro uyishireho. Bikurikirane. Nakundi kamera. Kandi ubicunge guhora. Ubirinde guhora. Wapi mbirekeye kumbabura nashyizeho agatazi hejuru. Nanjye ubwo ngiye kuba ndi gutegura hari inyuma baraje bari kumbwira ngo baraje. Muhite munsi nyaya muhite muzana amazi. Sawa. Umva bikokora nibyo ndi kukubwira. Umwana tugiye kugusabira ni umuzungu. Ni umumedisi. Sibyo? Ese wonje nandi inzu. Oya ariko ma niba ndi kuvuga uzajya urambugiramo. Nonje wumvishe mvuze. Ibyo byo mada ibyo ni wowe bishinzwe. Mbabwe. Rubanda. Singo yose yaje mwari muri kuvuga ngo yatinze. Rubanda. Umva inzoga nyikuye hariya muri funga. Bareba madamu hagera abebereze. Madamu akomeye. Oya. Musoreze ku ruhande. Sibyo? Twavuganye ryari nimugoroba. Kandi yamwe mungera hano saa mbiri. None turisanga. Ibidomoro nabibuze. Nabibuze ibidomoro nabibuze. Mwantumye bibiri none nzanye kimwe. Barukareka umujinya tugategura ikirori. Burare reba ikibazo Rubanda dore ikibazo mfite. Reba ibaze ko ntuzi uko tambaye. Ngije kwamba. Ntuzi ko uracunga. Ahora ni muje muransuzuka. Unaje gusabira umuntu udafite conga. Sibona se bagiye mu isoko babaze ibyo uri kubibaza. Kuko kanya ndi kunyura mu mudugudu bari kubati wabishushemo ibyo ukarukwe musinga ibyo birakure. Inkweto nambe zirakure. Bikokora ariko nyuze mu mudugudu bari kuvuga ati umuhungu wambakwe rwose n'umuryango kwe agiye gusaba abantu bazima. Kuko uramuko kuko nyina butaru. Baramuhigiye baramurogara rwaraje muri saha shitabira. Hey. Ngiye kuzana umukazana. Nabona nyina butaru afite n'imirimo. Umva nyina butaru nagakora kushingiro. Uziko bikokora tumusiramuje ejo bundi. Kugira ngo akaza azagakore neza. Bikokora nurasiramu gazirarusha. Nurasiramu. Rubanda rwandike mwana. Mwana nizira ry'Imana zinduri. Abageni n'umuco babakuye ibi nibyo babakura. Rubanda n'umusangiza amagambo tugomba kumubwira ko arasiramu. Arajya no gusangiza ko yisilamu. Madamu wararakaraga. Madamu. Ahubwo si bo. Narimo nduka jura gira umuje. Zero mare ni mare nari he. Mare. Mare, umungagira mare. Hajya. Ngo nukuvuga ngo rero. Tugiye kubifata. Uziko nyuze nakanyande abimubwira ko ugiye gusa. Ujya gusabira umuhungu wawe. Mubwire kanyande nta nubwo mushaka mu birori by'umuhungu wanjye. Sozi ko yaruze makuru ataye. Nyine muretse. Kumemetse amaguru ko ibintu nabipanze. Hano dore dufite ikaze mitsingi. Dufite n'igiseke. Dufite n'ikiduki. Rubanda bino bintu ko tugiye kubyaranje ni wowe uraburi pare wabikokora, uri kubyumva? Ni uraburi pare wabikokora, sibyo? Unavuge n'ijambo ye, kuko byadutwara amafaranga madamu. Muri ino minsi nta mafaranga dufite. Nakubwiye ngo ukoreshe ibintu bike kugira ushakemo pare. None wowe kutazanye abagore bagenzi bawe, si ukurirwa kwa guno mudugudu uri Ntabwo gutukana? nazanye abagore bagenzi banjye, ntabwo bari hano, Ndebere. ntabwo biteguye. Ubu ndagiye, nda n'umugore uduherekeje uturutse muri uno rugo. Ndavuga ati jya urabana n'abandi bagore neza mu mudugudu. Utuma mbana nabo se? Umuhungu wawe avuga. Ariko umva, ariko nzi ikibazo nje nifite. Umuntu mwavuze ngo muri murashiramo ibishimbo, none mwashizemo ibigori. Uyu mwana ni uwa- Ibigori uzi ngo yabyemera? Aho zirabuze ibigori, nabuze ikiro cy'ibishyimbo. Abandi nabajanaga ibishimbo. Iki mwakereka kuvuga ugisabe. Utungana no kuvuga hano, tuzanye njyewe ugomba kuyobora hano. Ugiye he? Kurira amazayo nuko utari kunyumva, ibintu uri kuvuga ni ukuri. Reba, gufata umukwe akicara hano, ukamureza iparato y'ibiryo, ukamureza n'indi parato ya fanta, none se urayifata gutya bishoboka? Oya, tuzatuba seriva gusa, ntabwo uzi ko babifatamo ubukwe bigakunda, ubukwe bwa kinyarwanda cyangwa ubukobwa. Ngiraga ngo urakuze nawe uramaze, ntabura iyo pe, mbese ndabona ko ariko nawe zifashe ngo Oya, indabo turazishyira no hejuru ku meza. Fata gutya uru rurabo, uzi ko bagwitaga inka? Barwitaga inka. Bagwitaga inka runo nguru, ahubwo warufashe uruterera hasi, uzi nk'ubu inka yipfuye. Zana nayo mahembe y'inka tuyarambika hejuru. Ishyira. No mu nzira turebe. Reka ubikora uko mbizi da. Uko ubizi se, buriya bukobwa hari ukuntu waba utasheje buzi. Nabonye mbago yasezeranye, ni gute baba kubikora? Ntabwo washashe amezi 3, ni ukutari ukubyibuha. Reka, mbago afite amafaranga. None se ndi kubona mukecuru. Mama, mama! Aki. Mama! Ariko ndi kwibaza, ubusa ubu ni saa yingahe mu by'ukuri? Kwari ko ari ibintu byose mutari kubitenyeretsa ko mu gikoni bimeze neza, nkaba namaze gushyiramo umushanana gwanje, mushaka kugira ngo mubwirize umunsi cyo. Hari njye mvuye irangi, ariko kugira ngo ndasanga ubirangije. Muramenye ntimunteshe umutwe. Uteshe umutwe si gute? Ntimunzambirize ubukwe akadomoro. Kandi reka nze nkubwire, uriya mugeni wawe wamuhaye impanuro. Impanuro se zijanye n'ibiki? Ni impanuro nyine z'ukuntu azarafata umugabo neza. Turaraka turaganira, tubiziranye, ibyo si birakureba. Ushobora kugera ugasanga baramukubise, arongera aragarutse. Ariko uzi kwitambatambika ibintu byose, uri nyiranzi byose, ko ari umenyaga amatongo y'abapfuye. Kandi umenye ko nta mugeni ucyahukana, mukecuru, kirazira mu muco, nta mugeni ucyahukana. Cyo ngaho muzibare abazungu. Mama. Ibyo birandeba, ninjye bireba. Uriya mukobwa wawe wamugura nk'amasumbiri 5 akayajana. Kugira ngo asage ajane ko kugira gute aho batankwara iyo nje mbakweri? Ariko wagize ngo ndi igicucu wawe. Njye n'igitekerezo ndi kuguhereza. Nta gitekerezo cyawe nkeneye cyo kugira ngo mfate ibintu byanje mbijane kwa ba mwana aho atazanye ibye ngo abinzanire. Yose ubu nagerayo agakira. Njye nabyaye umukobwa we, umukobwa w'umuzungu sha, ufite amatwi 7 we. Ey, we. Ese ko kwa mbago bafite imirima myinshi, Umva rero. bagashobora guhinga no kwayo? Yego, mbega amazamu. Naam. Genda unzanire, genda hariya kwa Rwenderi, agushiremo inzoga yamukubita umwici, aba ariyo unzanira. Ikidomoro ubwo nyine kanyine. Amafaranga ndagamwoherereza, ihute. Yamushyiriraho. Gira vuba. Ndaje. Kandi dore ngiye gucira ku kibabi nigumu utari waza urayinywera. Uvayo banakubongeje, utagera hano ugasanga uragipfunduye ngo ushaka gusomaho. Mbese inzoga ikidomoro cyose urakinywa? Urugiraga akanwa kabi. Kadomoro rero nkubwire, uri kubona twebwe mu buryo bwo kugira ngo dukoze agasha inaha ngaha, dushingiye umuzungu kandi turabirabura, ukunyumva neza? Ariko nanjye ma nagiye kubona dore indira y'akarago irangira irangira, hagiye guhuruduka mbona hahurudusa akazungu. Mbese uriya mugabo mwabyaranye ni umushinwa? Nahubwo sinanjye sinamwibagiwe, naranamuyobewe mwa. Rero nabura ukuntu Ariko sinubyabonaga mana nawe we. mubibuke. Ni nkaho ari ka Bikira Mariya afite mu nzu bisi. Wabyara kandi. Kandi ugera mu bukwe umugena gutamike, utamike ujye witonze. Inda yawe, wibuke amagambo twavuganye, inda yawe uyigabanye isigaho. Bo ruba ubu rero Nagukuriye ingofero kabisa. Oya. Oya. Numva nje nkubaza. Ruba nawe uri kagufi mwa. Ugenda Oya, uri kagufi. Ndi kagufi ariko. Zenguruka ndebe. Mbese wanyumva, imodoka turagenda miriye? Nahamagaye abanyonzi ndababura ngo bose bagiye guheka amatafari. Gusa none Mbese umugeni agendaga n'amaguru? Kandi wa mwana we, njye ko nagiye Wowe uri gukubita igisura. Uje mugenda nkumeza, ariko mwibuka ko ndi umugeni. Jya muhungu wanjye baguhe. Yego, jya muhungu wanjye. Nagukushye gicucu, nawe nakubwiye ngo wifate nk'umugeni. Nizi nivaje. Nose ubwo uwo mugore ugiye gusaba ugiye kumumaza. Nta kintu ari kumvasha. Wabyara kandi igihe wajya kongera ukabyara agakobwa. Kubyara kuri ubu biragoranye. Mbese baguha impano zangahe? Njyewe. Narumvije ngo bagoye 2,000,000 ariko muzo 2,000,000 umuntu tuvukana nta n'inoti yasengisa ngo nabonye kandi ibintu byasinze ukuntu bikoraga. Izo jomye nako twakura. Ariko ntabwo uzi yuko nje ndi kwigereka. Byo byonyine ururabyo rumeze nk'aho ari nk'irambitse hano ku meza. Naruguza ngaho. Waruguza ngaho izi ntari birabyereka ku wundi ku bitoki. Yewe data wari kuri igicucu ko. Izi ntabwo ari imikwanana. Nasi ko babinzaniye hano bakabingurisha ngo urunguru rwo rurabyo rugezweho. Dore izi ngizi rero. Izi ngizi ngo ni ururabo rwa roza. Umva rero kadomoro. Nje ndakubwira nkaho ndi nyoko unyumve. Mwumva se? Nje nakubwiye ibintu bya decoration bindekere. Ubu ntabwo nkubyaye. Nambya ariko nawe ukumva ibintu wakoze nabyo no gusesagura amafaranga. Gusesagura amafaranga kuba njye nashatse kugira ngo umwana wanje atambukane indabyo za woji. Ninje gicucu. None aya mameza ko niko naracu. Ninje kigoye. Wajye mvuye kuyazana hari haruguru. Ameza. Niyo wasabye. Sira turabura abasigura mu bitero hari abariho dushira indabyo. Waje ko ndenga uteye yose tukayigereka. Tukayishora ko ari bosha ko kari ibintu by'umutuku. Ya buhamugara isagasha. Ibyo bishanyara zatangiye guhambu. Gira rero, gira naje. Nagenda ikora n'icyo kiduhore. Ako twage turabyifata. Kuko ntabwo nabivamo. Ngo umukwe wacu ukoresha kose haramaze. Ewe ngo umukwe wacu ukoresha kose haramaze. Bikoze guciye waca. Uragenda kuri uwo munwa kuko waba umuntu witeguye gushinguru. Ako uba waba ugiye gushingura ugiye gukora n'ubwo ukagenda n'amaguru wagenda wishimye. Vana bikoko vana. None muze tukagenda. Bikoko vana. Tugende. Yawe. Byose byakozwe nawe. Naramubwiye ngo abyara umukobwa mbere niwe uzanyumvira. Abyara cyane gikundaga ibiryo nga nyina tugende. Kandi nimutabishyira ku murongo birabareba. Baramujyanye ari we watekaga aramaze. Baramujyanye ari we wahahaga aramaze. Ayiwe baramujyanye ari we watimbaga baramaze. Ay urwagwa no Muhammad agaswe. Baramujyanye ari we watekaga baramaze. Baramujyanye ari we wasaga baramaze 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 baramaze. Kadum. Igihugu wahereye mwa. Iki? Akuwajamba rwatana. Wanyisomereza Kadum. Usinde kurufata mwa. Wanyisomereza. Amaze sinakino nshaka. Uruse ntabwo nijya avuye kwizana ko Kadum. Uvuye kwizana nje yawe mu. Kandi mama yambwiye ngo dusangire rimwe. Dusangire iki? Iyi nzoga. Rekura nkubwire, rekura. Baramaze. Kamyasi. Akora wande. Mwana wacomera. Uzomeze se inzoga katari zabana. Mwana Hari. Ariko muri mu bice mu byukuri. Nso wamungirira nje ndikwiririmbira kwa. None se uko ari ngaho amasaha agarageze. Barampamagaye ngo baraje. None mukamutujajana muco bite byanyu. Mvuye kuzana inzoga ariko nabwo nyinyweye. Bayinyweye. Ntabwo nabakubonje. Ariko Kadomo ibi bintu urukwereza nk'ibi biruti mu byukuri ushaka kunsenyera ubukwe. Nanjye umaze ushaka gusenya buno bukwe. Gisa ndi ninjye. Babarira mwipanga murebe uburyo abageni baricara n'abakwe hasigaye dukora akazi. Nese mukecuru agace k'abakombe bambonyejeho niko ubwo namwica. Ndeba yashize mama. Iyi nzoga irakwica. Nese uragaburira umukoma we. Kadomo kuko ubwo kuko uzinyweye kare mu byukuri. Wumva rero shaka. Abakana yiboze. Mbabarira genda. Uri kumbarira hariya kwa Karindwi. Genda uzane y'amabahasha kuko barashanga iki za kado. Genda uzane y'amabahasha abantu turabaseriva bagashiramo amafaranga. Gira vuba ihute. Harari maze cyo, harari kintu. Ariko ubu ndabona ikintu ngabo. Ihute Nose uko batari kunywa batari kurya wavuga ni ubukwe. None se ukamiragura kuco ko kumwirire ubukwe n'ubusangiye. Ko muri quartier bayemeraga ko mfite nkaba mfite ibintu uburiyandagaza ahangaha kuko nk'umuntu w'umucacura w'umufigifigi. Nose ubukwe ngerero waranyubeye nawe. Wagira ngo uri umuyanda. Nose uri kugira no nkora iki? Witonde wifate neza nawe umenye ko tugiye kubona abashitsi. Abandi bashatse amakoti barambara wankomeje mwibicupu. Umugabo wani wamaye imikenyero. Hankuru kugira umuntu azakora. Ariko nawe wakuzaje urakunda kumva warya inka nka nyira. Njye reka nze nakukubwira no kuja mu bukwe nuko umunezero nagushingiye. Nose ubu nambaye nguca undi yambaye imikenyero tuvukana bavuga ibi nibi. Nose baravukana ariko baramukoye. Nino nanje no kwizo nkwano bakoye nanje maho nambara. Nose wavuga ubu se wambaye nabi. Ko biraterwa n'uko uritwara mu kibuga. Wowe uzi ko wahinduye. Wowe ko wahinduye. Reka nje baransaba ijambo. Ariko ubu ngubu uzi ko nambaye ikibuno. Abakanya ipantaro itararamutse ko byose yatebeje hanze. None se iriya kariso yarashwanyutse. Ntabwo se yacitse ejo bundi turi kujya ku mivoba turi kujya umunyerera. Reka nze nkuzanire ikabutura yanjye. Ugiye kwandika ikabutura yawe? Cya gikabutura nshaka ndararamo kirekire ugikubitemo. Ni wowe warayisobyemo si ibyanjye nibyo. Ariko nta kibazo ugu umunsi urangire. Umva se manzi unyuzemo amazi ndapfa kuyambara itose. Weho ansebya. Umusore wacu ukoresha rwose haramaze. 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 Muraho. Kiri ceza kuza. Badamegera. Mukomeye. Yego yego. Ni amakuru abakuru. Bakomeye iwanyu. Ni mwiyange. Makuru ki? Mukomeye. Nzoga kiri guhumurara. Kiri ceza kuza. Karibu iwacu rero mwiyumve mwikaze mwumve nta kibazo muragaragiwe murashigikiwe muremewe mwicare mubishaka kandi mutuze ibintu byose nta kibazo mwirinde gusanza ibyo musanze mbese ubwo muri make ni amahoro twabiteguye twabashakaga. Ai! Murakoze. Uretse mwavuze ngo nitwe tuvuga. Madamu uretse nawe ariko ndabwenda urapfa ndi kureba. Mu bandi babwiye. Murakoze kuduha ijambo. Urwumvugira hejuru. Ariko reka kavuga akokora avuga ari hasi. Ariko reka kari mugufi bakamureba hano handu urabona Rwanda nagarara inyuma atari aba mugufi. Komeza. Murakoze kuduha ijambo. Umuryango gwa Karimanzira igeragezo twanyuze mu bintu bigoye kugira tugere hano. Yemwe bashatse kudutega ngo badutere amakaci. Bashatse kutugirira nabi nijoro uyu musore bari bamufatiye wenda bamufatiye mu kabare. Bari kumuziza umukobwa wawe. Ariko turihangana turavuga uko byagenda kose turagera hano amahoro kubera Imana. Umusore wacu muri kumubona n'u Rwanda rw'ejo hazaza. Rero turi kugira ngo tutizinze mu magambo. Uzuko Fabrice mwe ngura mukobwera nitukuje. Uzitukuje he? Hose ukusarago musa warekera ngaho. Bo turi kugira ngo bidatinze tutizinze mu magambo. Mureka kongorerana kuko tugakora uwo mukobwa wanyu kugira ngo nyine hatagira ibizamba. Nitukuje. Uyu niwe mugabo mfite hano. Iki? Bo uwo mukobwa wanyu witukuje mwamushyikiriza Bwana Bikokora akareba uwo yahisemo niba atari benshi akabanza akambobera. Umukubugura Yesu abayitamo yaje niko bigenda baba ngizi mundu orogoruhire nshuti yanjye mama urabeho shenge. Urabeho mama. Ayi! Abandi Akora papa ujya kwimikira. Ari kumuhobera ni uwawe. Bobo muri hangana. Bo twasaba nyina w'umukobwa agahaguruka. Uko muri kutubona hano twaje mu gikorwa. Bo twahereza nyina w'umukobwa ijambo akaba yatubwira imihigo n'imigambi. Murakoze cyane mwana wanje Munyana, narakubyaye. Ariko bavuga ijambo ndi kumva. Haravugwa ngo uzasiga siko na nyoko wegukira umugabo wawe. Izina kwambaye ikoti ry'abana. Ubwo muri makeya icyo nshatse kuvuga, mwana wanje Munyana, genda umenye umenyere ibyo ugiyemo, nta rupfu rurimo, ni umunezero. Muri make uvuye mu mahoro uja mu gandi. Mwana wanje uzubaha umugabo, uje uramushuhiriza amazi. Muri make nta magambo menshi navuga, ngahoberana n'umugabo wawe bamugisha gwa kibyeyi. Mwana we ariko menye icyo umugena abaye. Ubaye uhobera umugabo wawe bikokora buretse. Nuko yirutse. Umva! Munya! Umva! Munya! Munyana! Munya! Munya! Munyana! Yabutaruza. Za amafaranga urazaza. Kuko wawe. Umukobwa wa umusore wanjye ari kumugara akarira. Jero reka nzakubwira umukobwa wanjye afite imyaka z'ubukure kandi nca hano igatoza. Ndamubahaye bakagorye kwa mwamushyigikiye ntabwo mwamubaza. Witonde. Ntabwo mubikora uraza gutereka. Cyonyine niwe Munyana byanze ni mu njyana. Uraza ujyana n'umugongo. Jose nje uru rucacu nagwemera. None wowe wabuze kutabanza kumurongora mbere ko tuza kumusaba wari uri mu. Ayo mutarira wapfa. Iyo mutarira. Muri kumwanza yije muri mwe mwarabyumvikanye. None ko yirutse 600 byanje. Ndabigusubiza ibi ntabwo byashoboka. Nyabutaro mbabarira. Dushaka umukazana. Dushaka umukazana. Mbabarira. Mbabarira. Vuba dushaka umukazana Nyabutarure. Nyabutaro warigenge ni ukuri kw'Imana. Uriya mukobwa nanjye ubwanjye nari kuzamurongora. None ngenze igicucu ni kimwe. Wari kuzamurongora arongora umukazana wawe. Uye reka nkubwire umugabo arananiye. Ngaho rero muhemeretse we nanje kumuhendahenda bwanyu. Iki? Ujya kumuhendahenda bwanyu baramushima rero bikokora. Bagomba kumeza bikokora umubwira. Nta kundi byagenda kugira amafaranga yacu tuyahombe. Rongora uyu mucacu bigira inzu. Umurongore, rongora Nyabutarure. Nanje naho namwemera.